Turabasuhuje cyane bakunzi bacu kuri BBM Official 3. Twongeye kubaha ikaze, tubashimira gukurikira ibiganiro byacu kandi tunabashishikariza gukomeza gukora like na subscription kugira ngo ibiganiro dukora bijye bihita bibageraho. Uyu munsi tubazaniye ikiganiro kigufi kiza kubaha amahame y'ukuntu umuntu yatwara umwana we akamurera, akazavamo umwana w'icyitegererezo, umwubaha, wubaha abandi, mbega umwana udafite imyitwarire mibi, hahandi uvuga uti: "Uyu mwana ntabwo ntewe ishema nawe." Mbega ibyo wakora kugira ngo umwana wawe abe wa mwana wishimira kandi ushimwa n'abantu bose mu mico no mu myifatire. Tudatinze, ikintu cya mbere umubyeyi agomba gukora kugira ngo umwana we azabe icyitegererezo mu mico no mu myifatire, umubyeyi arasabwa kuba icyitegererezo cyiza. Ba icyitegererezo cyiza ku mwana wawe, kandi ibyo wigisha, ibyo umwigisha, abe ari byo ukora. Numubuza gukora ibintu wowe ukabikora, ntabwo uwo mwana wawe azabireka. Rero ba icyitegererezo cyiza ku mwana wawe, akwigireho, abe inzira, umubere inzira anyuramo. Ikintu cya kabiri umubyeyi agomba gukora kugira ngo umwana we azabe icyitegererezo cyangwa se agire imico y'imyifatire myiza, niba umwana yakoze ikosa ukamubwira ngo: "Nurisubiramo nzaguha igihano iki n'iki," iryo kosa narisubiramo cya gihano uzakimuhe. Mbega ntukamubwire ngo: "Ndibuze kuguhana nukora ibi n'ibi," noneho ngo nabikora ntumuhane, ntabwo abasha kubireka. Urugero, ufite gufata abana ukajya kubatembereza, bagera mu nzira bagatangira kurwana, ukababwira uti: "Nimukomeza kurwana ndabasubiza mu rugo ngende njyenyine." Icyo gihe ni igihano uteganyije kuri buze kubahana. Noneho bagakomeza kurwana, rya kosa bakoraga ntibarireke, nawe igihano wabasezeranyije kubaha ntukibahe. N'undi munsi nubajyana bazongera barwane, bafate basubize mu rugo nk'uko babivuze. Nibasubiramo rya kosa basubize mu rugo, ubutaha niwongera kubajyana ntabwo bazarwana. Icya gatatu, umwana umutoze gukora. Ntukamugire umutesi ngo umugire umunebwe. Imirimo y'ibanze yo ku rwego rw'imyaka ye ntuzamubuze kuyikora: kwifurira, koza inkweto n'ibindi byoroshye umwana akora, uzayimutoze. Naho yaba afite umuntu umufasha mu rugo nk'umukozi cyangwa se n'abandi, ntuzareke ngo babikore bonyine, ujye umutoza gukora imirimo yo ku rwego rwe. Bizatuma ataba umutesi. Icyo aririye cyose ntabwo akibona. Hari n'ibyo aririra ntubimuhe, kugira ngo umutoze kumenya kwihangana no gutegereza. Rero umwana wawe wimugire umutesi. Icya kane, genzura inshuti z'umwana wawe, umenye neza niba abana bagendana n'umwana wawe bafite imico n'imyitwarire myiza. Nusanga bafite imico mibi, ubatandukanye, ukore icyatuma nyine b'abana bahinduka niba babishobora. Ariko icya mbere ni ukumenyesha umwana wawe ko abo bana bafite imico mibi runaka, ukayimubwira kandi ukamubwira ko iyo mico udashaka ko nawe azayandura. Muri make, ukamurinda kugendana n'inshuti mbi. Icya gatanu, genzura ibyo umwana wawe areba kuri interineti n'ibyo avugira kuri telefone. Umwana wawe akoresha interineti kuko nyine nicyo gihe turimo, agakoresha telefone, ariko twamaze kubona neza yuko interineti na bino bikoresho binyuranye by'ikoranabuhanga bicaho ibintu byinshi byangiza abana, kandi akenshi usanga umwana ataba yifitemo ubushobozi bwo kugenzura ibibi n'ibyiza. Genzura rero, umufashe kumenya ibyo akwiriye kureba kuri interineti. Nusanga hari ibintu bibi areba, umwigishe kubireka. Icya gatandatu, umwana reka agire ibyo akora, naho agira amakosa akora akabyite ntyo, agerageze gukora. Hari ibintu abana bakina nabyo, niba ari ibikinisha bikore, abikoreshe. Rimwe na rimwe hari n'ibyo azangiza, hari ibyo azamena, aribyo twita amakosa yo mu rugo. Ntuzamubuze gukubagana, kuko mu gukubagana niho agirira ibintu avumbura bishya, nawe akagira ibintu yiga. Yego, ni ukuvuga ngo umwana wawe umubujije gukora kuri smartphone yawe ntabwo yamenya kuyikoresha, ariko numureka akajya ayikoraho akayikwiba. Murabona ko mu rugo iyo dufite abana usanga turwana nabo mu kubambura amatelefoni yacu cyangwa se amalaptop. Rero ntugashyire imbere kumubuza kuyikoresha, ahubwo uzagenzure uburyo ayikoresha, kuko iyo umubujije kuyikoresha hari ubumenyi bumubujije. Uzasanga umwana w'imyaka 2 azi gukoresha smartphone neza rwose, ayinjiramwo akagira ibyo ayikoresha kandi ukabona birasobanutse. Ni uko wamuretse akajya yikinisha. Ariko umuretse ntakore ayo makosa yo kwikinisha, ukamubuza ibyo azi nyine kuri telefone, ntabyo yamenya. Rero rimwe na rimwe hari amakosa uri umwana agakora bitewe n'uko ubona hari ikintu abasha kumufasha kuvumbura. Ikintu dukurikizaho cya karindwi, toza abana bawe, batoze kutazakora ikintu utazi. Toza abana bawe kutagira ibintu bakora ngo babiguhishe. Ni ukuvuga ngo bagira inshuti ku buryo nta banga baguhisha, nibagira n'amakosa bakora ku buryo bitazabagora kuyemerera imbere yawe. Bamara kuyemerera imbere yawe, ukabakosora, ukanabahana uti: "Ntimuzongere." Ariko yo umwana umugize igikange, ugahinduka nk'inyamaswa imbere ye, aguhisha byinshi, kandi yaguhishe byinshi usanga ingaruka ziba nyine izawe. Yego. Ikindi, toza abana bawe, ujye utoza abana gusenga. Toza abana gusenga, kuko amahame y'ubumana nayo afasha mu kurera abana bafite imico myiza. Toza abana gusenga, ariko nabwo gusenga nyine mu buryo buzima. Umujyane gusenga niba ari muto, umugarure. Mbega muri make navuze byinshi. Toza abana gusenga, kuko nta rusengero ruhari bigisha abantu imico mibi, kurwana n'indi mico mibi tuba tutifuza mu bana bacu. Insengero nyinshi usanga zigisha imico myiza. Rero toza abana gusenga, bizagufasha. Yego, ndumva ari ibyo nababwira mu bintu byafasha gutuma umwana wawe aba umwana ufite imico n'imyifatire wifuza, kandi umwana w'icyitegererezo mu bandi. Rero tunibutsa ko niba uhannye umwana nyine, umuhana igihano gihwanye n'ubushobozi bwe. Bakomeza kandi batubwira bati: "Batoze ko nibakora ikosa bashobora kubikubwira, kandi nubwo ushobora kubabazwa cyane n'iryo kosa, fata umwanzuro n'igihano kitababaza abana. Ubereke ko ubakunda, ubereke ko nubwo bireze bakakubwira ikosa bakoze, bitabagizeho ingaruka nini cyane." Abana batinya ibihano bibarya nko kubakubita. Rero iyo bahaye igihano kitabababaza cyane, igihano cyoroshye, n'ubutaha ntabwo batinya kukubwira amakosa bakoze cyangwa se ibyo bangije. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Hano ni kuri BBM Official 3. Dukomeze tubane, twubake umuryango ufite abana bafite imico n'uburere bizima. Murakoze, mugire amahoro.